Ndi no mu isi birananira kugushima uko bikwiriye, nyuma uzampe urundi rurimi njye ngusingiza iteka. Aya ni amagambo amwe ari mu ndirimbo ya 85 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, yumve yose. Araririmba ngo amaraso y'umucunguzi, amaraso y'umucunguzi niyo soko yoza abanduye, niyo yeza abanyabyaha de bakabonera rwose. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Urya mwambuzi mwabambanywe ayarabutse aranezerwa, nanjye umwihebe mubi nkawe untabare umboneze. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Mwami Yesu, mwana w'intama, njya ngukundira mucunguzi, amaraso yawe atunganye ayo watuviriye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Nta n'ikindi kibasha nkayo kudutsembaho ibicumuro no gucungura n'abemeye kwizera umucunguzi. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Mpereye aho nayaboneye ava mu bikomere byawe, nogeza urukundo wankunze, nzagushima ndinde mpfa. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndi no mu isi birananira kugushima uko bikwiriye, nyuma uzampe urundi rurimi njye ngusingiza iteka. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Urya mwambuzi mwabambanywe ayarabutswe aranezerwa, nanjye umwihebe mubi nkawe untabara umboneze. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Mwami Yesu, mwana w'intama w'Imana, njya ngukundira mucunguzi, amaraso yawe atunganye ayo watuviriye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Nta n'ikindi kibasha nkayo kudutsembaho ibicumuro no gucungura n'abemeye kwizera umucunguzi. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Mpereye aho nayaboneye ava mu bikomere byawe, nogeza urukundo wankunze, nzagushimba ndinde mpfa. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndi no mu isi birananira kugushima uko bikwiriye, nyuma uzampa urundi rurimi njye ngusingiza iteka. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Nta n'ikindi kibasha nkayo kudutsembaho ibicumuro no gucungura n'abemeye kwizera umucunguzi. Ndaguhimbariza mucunguzi, imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, kanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Mpereye aho nayaboneye ava mu bikomere byawe, nogeza urukundo wankunze, nzagushima ndinde mpfa. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndi no mu isi birananira kugushima uko bikwiriye, nyuma uzampa urundi rurimi njye ngusingiza iteka. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndi no mu isi birananira kugushima uko bikwiriye, nyuma uzampa urundi rurimi njye ngusingiza iteka. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Nta n'ikindi kibasha nkayo kudutsembaho ibicumuro no gucungura n'abemeye kwizera Umucunguzi. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Mpereye aho nayaboneye ava mu bikomere byawe, nogeza urukundo wankunze, nzagushima ndinde mpfa. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndi no mu isi birananira kugushima uko bikwiriye, nyuma uzampa urundi rurimi njye ngusingiza iteka. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye.